ubukene ariko muhure Yesu azadutabara mujye musenga Imana cyane nanyu ukajya batoza gusenga ntakagiye abashyira mu maganya murumva bana banjye turumva rwose kapfa kwambarira nabyo amusuka araduhaza karabahaza mujye mwihanga sinababwiye ko mugomba kujya munyurwa ntabwo ariko nababwiye Imana igire dutabare rwose izadutabara bandi se ko barisha ibirayi twebwe turarisha iki turapfa kugakanjura uyu muriro se uraka mwana we uyu ni umuruho koko nanjye se urumva narindira ko bishya ndahita mbihekenya aka kanya nanjye rwose ndabirya uretse ahubwo agiye kujya mu kanya Margarita yemwe Margarita ariko se nzageza uyu Yesu utantabara mpora nsenga buri munsi yemwe Margarita papa yaje mwana wanjye muraho papa urahusha amakuru meza Gabo wanje urakoze nukuri urahashye Imana iguha umugisha we twari twanogokaye ngahekenye we Dirira kenshi muri yisi ndimo ariko nuko narabona Yesu muraho mukozi mwihangane turihanganye mwihangane ibibazo mufite ibibazo by'ubukene mufite tuzi neza yuko ijambo ry'Imana ritubwira yuko kurira kwararira umuntu nijoro ariko bwacya mu gitondo impundu zikavuga namwe rero tubazaniye ijambo ry'ihumure ryo kugira ngo mukomeze gutegereza Imana isaha n'isaha mu gihe gikwiriye Imana yacu izabatabara kandi izabarengera kubw'ibyo narinje bazaniye hano agasukari harimo n'agafu muranywa agakoma muri make irindi torero ryabazirikanye kugira ngo murusheho kwihangana kandi murusheho gukomerera mu Mana. umugisha n'ukuri Mana yacu ntugirire neza uyu muryango ubera igisubizo uzabarengera ukabatabara tuzagushima ni ku bwawe Yesu wanesheje amen. Yesu ashimwe mwene da. ntabwo icyubahiro Amakuru muraho kade muraho mama muraho namwe amakuru mukomeje kwihangana twagira bitese iteka Imana yandaje ku ijuru nanjye ndabukereye kugira ngo nzane ubutumwa bwanyu Imana yanyibukije aho yankuye subije amaso inyuma n'ijambo ryayo rimbwira ko mu minsi izaza nsanga amasezerano Imana yampaye yarayasohoje bintera gukomera ko n'ibyo itarakora izabikora namwe nubwo muri mu buzima bubi Imana ibyo yababwiye izabikora kuko iyo urugamba rushyushye ruba rugiye kurangira nubwo njye umwana w'umuntu hagira icyo mbamarira ariko mu gihe nk'iki hari Imana yambashishije kugira ngo murebe ko mwava muri ubu buzima bubi ntabwo ntinze reka subire koko muri iyi minsi umuntu aba ajya gushakisha hirya no hino ariko hari ibyo Imana yantumye kugira ngo mushyikirize kugira ngo nawe muri ino minsi mubashe kugira ngo murebe uko Mwakwirwa uko ubuzima bwagenda bucya bucyana ayandi urakoze rwose
iyo uvuze biraba utegetse birakomera ibyo wavuganye n'umugaragu wawe uzabikora kuko ibyo wambwiye warabikoze urabisohoza ku itariki 8 z'ukwa gatatu wagaragaje kunesha kwawe mbona kugira neza kwawe nuko komeza kwigaragariza nawe bene data abone kugira neza kwawe bazarambura amaboko bashima izina ryawe cyura n'ikibi cyawe ni mu izina rya Yesu amen. Imana ishimwe ni ukuri bagiye kujya bajya kwiga bambaye inkweto bagenda mu modoka ejo bundi nashatse umushoferi umugore nta kibazo nigaga banyirukana none ubu ngubu ngiye gukomeza icyiciro cya gatatu urabona ahantu tuvuye Imana ihora bose Imana ni iratabara rwose niyo idahita isubirizaho umuntu ariko iba yabibonye mbonye ukuntu dutabaye vuba vuba